Akagabo ugize ngo urakana uvugishije ukuri koko, wowe urakana uko bigaragara wabibonye. Reba kano kanya mbere, shira ahangaha. Shira ahangaha, shira ahangaha. Umusoro. Suri kubona ndi ikinyabiziga. Ibibaye bibiri ako bibaye kibaye cya gatatu, si umusoro icya mbere. Savuze ngo urakana ibyo wambara ipantaro uri umwana, ipantaro uri umwana si byemewe. Umaze kubyimba yeye ngo pocket. Yesu we. Rero nuko ungana mbese ipantaro cya mbere. Ufite umugore? Sabeza se ufite umugore? Subiza, ufite umugore? Ndamufite. Ufite umugore? Ufite umwana? Ndabara ko mfite umwana. Ni gute wambara ipantaro kandi wambara ipantaro ukakubita pocket? Nzakukubita ikinyafu. Ako ntitwari twabyara. Ukagenda wambaye ipantaro na pocket n'ibiki n'ibiki n'iki n'iki. Ndikufesinga ikibazo. Umva pocket, reba hano, reba papa wanjye niba uri n'umugabo wabibonye rero. Papa wanjye reba pocket yawe. Ibyo bintu muje murabireka papa wanjye urukumva. Ariko shirangaga umusoro. Niba ndacuba wicomokeye. Nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ndashaka kwigira neza. Ndashaka kwirirwa nseka. Umuhanda arako ndi kubona ndabandi barimo. Umuhanda wumye. Nicomoke ariko ya kambe mbarinze. Ubundi kambategereze paka baje. Ku munsi nakubiswe. Oya si ngombwa ibya mirenge, ufite amahoro waba ukungahaye, ibyadushimisha birasendereye. Ndikubona ari umupetuje ariko ndikubona ameze nk'umugabo. Mutegereze ndebe niba ari ico namukuraho. Baho nkawe ubwawe, ingendo y'undi iravuna, gende yawe. Meze mbona uri kwaka ariko hari ibintu bimwe bitari kugenda neza tu. Birahari ko sonda ubu ubibona ko shirangaha man, shirangaha, shirangaha, shirangaha umusoro ugize ngo ikinyabiziga se ushobora no kuba ko shirangaha umusoro kuri umupolisi nyine. Ako so ufite ikarita ikwemera kugenda muri uyu muhanda uko ushaka. Ndi umugabo. Uri umugabo. Shirangaha ubundi wowe ngwereke iki se? Ariko wowe iyi ni pocket. Akuri umugabo. None gute uba utari umugabo ukambara ipantaro? Jesus is Lord. Kureba se ipantaro bayikoreye umugabo kumva. Amakabutura naga abana papa wanjye kwisi badukoreye. Amakabutura izo mbeba zikurya bipe zikwamira na pocket. Noneho bibaye bibiri ndi kugusorera kimwe cyangwa bibiri. Na pocket nduzi ko itera. Reba ahangaha papa wanjye. Ni ikinyabiziga. Nawe ikinyabiziga none. Na pocket mbese reba. Reba. Imanure neza ngwereka mbese ko cyakoze guco uco noreka no kwandikira kabisa. Na kaga pete nakora niyo kaza. Karagarutse ubwa kabiri. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Tanira ko karabo ashide mu nyana nge mbisha amano uniza agapantaro akubita kwiriya Santiago. Hano wanafashe bya bindi aho bagira umamini gataye watse gatoya. Aho wabibonye reka none ko mudareke uburyo bigiye gucamo. None uretse tugiye gukora urugendo rwabibonye. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Munyana kato. Mu Banyakondo twibera.